reka nsubize umuntu wambajije ngo nokubera iki Isilamu iziririza umuziki Isilamu kubera iki iziririza umuziki yirebye mu nyandiko zitandukanye ubundi Isilamu ivuga ko umuziki ushobora kuba waratangijwe na satani niyo mpamvu nyamukuru umuziki ari kizira mu idini ya Isilamu murabizi ko muzika ubundi muzika ni igikorwa cyo guhuza hamwe amajwi atandukanye kayungikanya mu buryo bubyara injyana runaka bikagira injyana imwe igizwe n'uruvangitirane rw'ayo majwi atandukanye ayo majwi akaba ari amajwi ashimisha amatwi biri agreeable other day ibyo rero nibyo bita muzika amajwi akabashimisha amatwi akaba nanyura umutima w'uyumva biba ari umuziki iyo bihabanye nibyo byitwa urusako mu mategeko ya Isilamu rero ifatwa ko ari haramu wagera ku bayisilamu bo bashia bo bakavuga ko iri mu byaha bikuru kurusha ibindi muzika abantu bajya bavuga ko ari ururimi impuzamahanga ruhuriweho n'abantu mu bihugu byose byo ku isi ababivuga babishingira ku kuba umuntu ashobora kumva umuziki runaka atanumva ibyo bavuga ariko akawubyina atitaye ngo uturuka ahangaha uririmbwe muri uru rurimi n'ibindi bitandukanye niyo mpamvu ari ururimi mpuzamahanga muzika ntabwo ishobora gukumirwa n'imipaka y'ibihugu ni ururimi mpuzamahanga ubundi ugiye kureba ku bintu bijyanye n'imipaka imipaka ahantu honyine iba ni mu mutwe imipaka ahantu honyine iba ni mu mutwe n'ibindi bimenyetso biba byaragenda bishyirwaho n'abantu ariko ahantu hambere imipaka ishushanyije ni mu mutwe nka kera nko ku bantu bemera ibintu bijyanye n'ubwihindurize kera ntabwo abantu bagiraga imipaka umuntu wese yajyaga iyo ashaka nk'uko inyoni idashobora kubazwa pasiporo idashobora kubazwa viza ngo ijye mu kindi gihugu cyangwa igisiga niko n'ubundi byahoze bimeze ariko bitewe wenda n'impamvu runaka umuntu atarondora none ahangaha badushushanyije imipaka mu mutwe kugira ngo ujye aha n'aha n'aha bigusaba nyine impapuro z'inzira mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuziki rero ni kimwe mu bintu bigisigaye bihuza abantu hatagendewe ku mipaka ishushanyije mu bwonko uretse ko nabyo hari aho bigera ugasanga imipaka irimo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko umuzika uracyakanyakanya kubera iki rero Isilamu iziririza umuziki mu mategeko ya Isilamu ifatwa nka haramu abayisilamu bashiyeho bakavuga ko muzika iri mu byaha bikuru kurusha ibindi impamvu yabyo ishingiye kuri izi ngingo ngiye kuvuga cya mbere ni uko abayisilamu bemeza ko igihe Adamu yari yitabye Imana akava muri ubu buzima bwo kuri iyi si umwana w'umuhungu witwaga Kayini wari uzwiho ubugome bukabije n'indi myitwarire y'uburyo butandukanye itarishimishije we na shitani barishimye baranabigaragaza cyane ni ukuvuga Kayini na shitani bakimara kubona ko Adamu ashizemo umwuka bahise bahurira ahantu bacura umugambi wo kuvumbura no gucura ibikoresho bya muzika bagombaga gukoresha baririmba bagaragaza kwishimira no kunezerwa batewe no gupfa kwa Adamu urumva inkomoko y'umuziki ku bayisilamu icyo ni kimwe mu bintu bishingirwaho bigaragaza ko umuziki ari haramu birumvikana ko ibikoresho bya muzika nk'ibi byose tubona muri ibi bihe ku bayisilamu bafite iyo myizerere n'iyo myemerere bavuga ko bikomoka kuri Kayini afatanyije na Sekibi satani mu bimenyetso rero bigaragaza ko umuzika ari ikizira ndetse waturutse kwa Sekibi harimo ko ari nk'umutego Sekibi yahimbye kugira ngo agushe abantu mu bishuko niba ariko nabivuga
iyo ni ingingo ya mbere kuba byonyine umuziki ufatwa ko ufite iyo nkomoko ku bayisilamu ni kimwe mu bintu bituma umuzika ari haramu kuri bo indi ngingo wenda umuntu yagarukaho igaragaza impamvu wenda zituma isilamu ifata umuziki nk'ikizira igendanye n'imyitwarire umuntu wamaze kwihebera umuziki agira iyo umuziki wamaze kukubera icyo byabwenge imyitwarire ugira nayo iri muri bimwe mu bintu bishobora gutuma idini nka isilamu rifata umuziki nkaho ari ikizira nubwo hari byiza byinshi twabonye umuziki ugeza ku bantu ariko burya hari nibibi abahanga bagiye bagaragaza bituruka kuri muzika iyo umuntu atangiye gushyira umutima wose kuri muzika igeraho ikagira ukuntu yonona ubushobozi bwe yari afite bwo gutekereza neza ikaba yagira no kurugera imutera uburwayi butandukanye bwonona zimwe mu ngingo ze z'umubiri zikaba zakononekara rwose muri rusange hari igihe kigera ugasanga umuntu wishoye muri muzika cyane ibice by'umubiri we bitandukanye bitagishoboye gukorana neza hagati yabyo ugasanga no mu buryo bwa roho hari uburyo uwo muntu yononekayemo hari uburyo bishobora gutuma umuntu ata umurongo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntaba kibasha rero gukunda byimazeyo ala n'intumwa ye Muhammad Imana muhamoro n'imigisha n'imyitwarire umuntu yarasanganywe mbere yuko umuziki umubera icyo byabwenge ishobora kugenda ihinduka gahoro gahoro kugeza ku rwego umuntu yononekara izo ni zimwe mu ngingo zishingirwaho n'abayisilamu n'inyandiko nyinshi bagiye bandika mu bitabo bitandukanye zigaragaza uburyo umuziki ku ruhande rumwe ari haram nanone indi ngaruka itari nziza muzika igira ku muntu nuko akenshi usanga umuntu wayihaye cyane ashobora gutakaza indangagaciro zibereye kugirwa n'umuntu muzima ufite umubiri muzima akagira ubugingo buzima na roho nzima uzabona ko abantu bihebeye umuzika cyane baba ari abantu batandukanye muri sosiyete uburyo yambara uburyo yiyogosheshamo uburyo yitwara imyitwarire ye ibihabanye n'indangagaciro no kuvuga muzika irabohora birenze niba ariko nabivuga ituma umuntu yibohora indangagaciro runaka urabona nk'ibi bintu by'amadini amadini atuzirikira mu kazitiro kamwe amadini hari amadini adutwara umubiri amadini akadutwara ubwonko akadutwara ubwigenge ubwo ari bwo bwose ugasanga umuntu wese wihebeye idini runaka buri kimwe cyose agikora agendeye ku mahame y'idini ugasanga idini ryakuzirikiye mu kazitiro runaka ntabwo muzi se amadini amwe n'amwe udashobora gushakana n'umuntu mukundana uturuka muri indi dini ukavuga uti njye ngomba kurongorwa n'umugabo ukomoka muri iri dini wenda w'umudivi ni urugero cyangwa se w'umuyisilamu ni urugero mbahaye ni ukuvuga amadini aba yaragutwaye ubwigenge bwose ubwisanzure bwose ugasigara buri kimwe cyose gishingiye ku idini kuba rero muzika ibohora ikabohora umuntu akitandukanya n'indangagaciro z'idini akitandukanya n'indangagaciro z'igihugu akibohora mu gihe abandi bose bagomba kuba bambaye gutya umunyamuziki we akaba yiyambariye uko abishaka yari ibohoye isi yose kuri we niye nta kazitiro na kamwe arimo ni bimwe mu bintu bishobora gutuma muzika ifatwa nk'aho ari ikintu gituma umuntu yitwara bitajyanye n'indangagaciro za sosiyete kandi ku rundi ruhande uko ni ukubohoka umuntu wibohoye ni umuntu utaziritswe n'ibintu ibyo ari byo byose utari umucakara w'ikintu icyo ari cyo cyose burya umucakara ubabaje n'uziritswe mu bwonko kurusha uziritswe amaguru n'amaboko abantu rero bumva muzika barabohoka cyane kugeza ku rwego imigozi yose ibazirika mu mutwe yaba imigozi y'idini imigozi y'imipaka imigozi y'utuzitiro runaka icika iyo icitse rero umuntu arabohoka ni ahandi usanga yarashyizeho ibintu abantu bose bakavuga batari ko runaka byagenze gute muzika rero ni kimwe mu bintu bibohora urumva rero ikintu kibohora ku idini nka isilamu idini ubundi rigira amahame runaka kandi agomba gukurikizwa
ntabwo ari ikintu gishobora gufatwa neza cyane muri dini nka Isilamu. Nta nubwo ari Isilamu gusa, n'iyi miziki y'isi hari amadini Iziririza mu buryo burenze. Muzika rero nanone uretse n'ibyo nari mvuze ishobora no kugira ingaruka ku bice by'umubiri byaremewe kuzajya byakira ubutumwa buturutse hanze y'umubiri cyangwa se imbere mu mubiri, biyenda umuntu yazabigarukaho. Ndi kuvuga noneho ku bibi umuntu ashobora kuzanirwa no kuba imbata y'umuziki, akaba rero ari kimwe mu byo wazirikana nanone. Ikindi ni uko umuziki uri mu bintu bituma imisemburo y'ibyishimo ikanguka. Muziki niyo mpamvu uzabona ahantu hose bitwa ko banezerewe, ahantu hose bitwa ko bari kwizihiza ibintu runaka, umuziki utagomba kuhabura. Umuziki uri muri bimwe mu bintu bikangura imisemburo y'ibyishimo, mbivuze gutyo byaba ari byiza kurusha. Umuntu rero wihebeye umuziki ashobora kugera ku rwego aba imbata y'ibindi bintu nabyo bikangura imisemburo y'ibyishimo. Ibintu ibyo ari byose bituma imisemburo itanga akanyamuneza, itanga ibyishimo, ivuburwa, bishobora kubata umuntu wihebeye umuziki. Iyo uri kumva umuziki cyane, hari imisemburo ivuburwa za dopamine, hari imisemburo nyine y'akanyamuneza, imisemburo y'umunezero. Iyo misemburo rero ni nayo ivuburwa bitewe n'ibindi bintu bitandukanye bishobora kubata n'umuntu. Muri ibyo bintu rero bishobora kukubata bivubura iyo misemburo, hazamo ibiyobyabwenge bitandukanye, amatabi, amayoga, ibimogi, hakazamo n'imibonano mpuzabitsina. Niyo mpamvu umuntu wihebeye umuziki cyane ku rwego rwo hejuru, kubera iyo misemburo ivuburwa, abayikeneye n'ubundi kwikomeza kuvuburwa n'igihe atari kumva umuziki, ashobora kubatwa n'ibindi rero bihora biyivubura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Umuziki utuma umusemburo w'ibyishimo ivuburwa, kugeza ubwo igihe utari kumva umuziki ugeraho ukifuza ko ya misemburo yahora ivuburwa, bigatuma umuntu rero yishora mu bindi bifasha mu kuvubura iyo misemburo bitari umuziki. Harimo rero nk'ibyo biyobyabwenge bitandukanye, akazamo n'ibyo byose bivubura iyo misemburo. Niyo mpamvu umuntu wihebeye umuziki ashobora kuba imbata y'ibyo bintu navugaga haruguru bisanzwe bivubura imwe misemburo y'akanyamuneza. Niyo mpamvu uzabona abanyamuziki benshi badatana n'amayoga, badatana n'amatabi, badatana n'imibonano mpuzabitsina. Ni ibintu bihura, ni ibintu bifite ahantu bihurira. Ibyo rero nabyo biri mu yindi ngingo umuntu yakongeramo ituma Islam ibona umuziki nk'umutego wa Sekibi mu bijyanye no kugusha abantu benadamu.